umugabo wamaze gukuramo urufunguzo muri serire, umugabo akubitaho urugi ajya mu nzu ahita arekuriramo gazi ashaka kwica umugore n'umwana, ngo umwana asuwe ngo baramuhanurishe. Inde wamuhanuriye? Ngo abakozi b'Imana ngo baramuhanuriye ngo umwana asuwe ashaka kwica umugore. Ubura ngo umwana asuwe gute se? Cyose wagiye gupimisha Edeni ukamenya ko umwana atari uwawe. Uyu mugabo yakoze ibintu by'ububwa. N'ububwa n'ubugwari. Kubera yuko ntabwo agomba gukora biriya bintu. Ahagana ku isaha ine n'igice bishyira saa tanu z'amanywa kuri uyu wa mbere tariki 25/5/2024 nibwo bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Katabaro mu murenge wa Kimisagara bahuruje inzego zitandukanye zirimo na polisi ishami rishinzwe guhosha inkongi, nyuma yaho ngo umugabo usanzwe ari umunyamasengesho ndetse ngo bafata nk'umupasiteri witwa Habaguhirwa Bowazi ngo yari amaze gufata icyemezo cyo kwifungirana mu nzu agahita turitsa gaze inzu yabagamo igafatwa n'inkongi, ubwo ngo bitewe n'amakimbirane yaramutse agirana n'umugore we ngo abaturanyi bakabakiza imirwano ikaza guhosha, ngo ubundi agafata umwanzuro wo gushaka kwiyambura ubuzima, ngo bikaba byari bibaye nyuma yaho ngo abahanuzi bamuhanuriye ko umwana baherutse kwibaruka warugeze igihe cy'ukwezi kumwe abonye izuba, ngo bamubwiye ko atari uwa Bowazi ngo ahubwo umugore yamubyaye hanze. Babanje kurwana, umugabo hinjiramo undi mugore w'umuturanyi w'inzobe asohora uwo mugabo. Amaze gusohora uwo mugabo, umugabo aranga bakuramo urufunguzo muri serire kugira ngo umugabo atifungirane. Umugabo wamaze gukuramo urufunguzo muri serire, umugabo akubitaho urugi ajya mu nzu ahita arekuriramo gazi ashaka kwica umugore n'umwana, ngo umwana asuwe ngo baramuhanurishe. Inde wamuhanuriye? Ngo abakozi b'Imana ngo baramuhanuriye ngo umwana asuwe ashaka kwica umugore, yashakaga gukubita mu rugomo rw'umugore kugira ngo ashwanyure umugore. Umugabo ni ibintu yakoze ameze nk'uwabigambiriye, ntabwo ari ibintu yakoze ngo ari kwicuza, ko yashakaga kwica umugore n'umwana ngo umwana asuwe. Mu bigaragara yashakaga kwica umwana ngo baramuhanuriye ngo umwana asuwe. Aho turimo tutambuka mu nzira tubona inzu icumbi n'umwotsi mwinshi, tuza dutabaye usanga harimo umugore n'umugabo n'uruhinja, dusohoramo umugabo n'uruhinja n'umugore, umugabo ariko yangiritse cyane ko yahiye. Ubu ni amakimbirane bari bafitanye, bari bari gushwana bapfa ngo umwana asuwe, ngo ntabwo ari wenda Imana yamubwiye ko umwana atari uwe. Umugabo avuga yuko Imana yamubwiye ko umwana atari uwe. Njye mageze vuba mamaze iminsi ibiri nabasuraga nkabona babanye neza, ubwo rero tujyamye twumva bo hejuru y'inzu bari gutaka ati inzira ahiye inzira ahiye. Ubwo twe twakoze ubutabazi bwo kwiruka duhamagara abantu bose ati nimuduhamagarire polisi dutabare dutabare, njyewe nta makuru menshi mfite kuko ndi mushyashya. Ubwo twaje turwana kureba umwana, twaje urabona ukuntu twageze serire tumaze kwica umugore tumukuramo n'umwana, noneho umugabo ashaka gucikira mu idirishya riri ruguru hariya aryo duhita turikuramo, tumaze kuyikuramo dije tumaze kuryica naryo nyine umugabo duhita tumufata kugira ngo adaducika, kubera cyane cyane twamanje gushakisha ubuzima bw'umwana, kuko umwana niwe wari ugoranye cyane. Noneho ibaza umwana w'uruhinja utaragira n'amezi abiri, bari abantu bahimbaza bahanurira abantu bazarikora ku izina ry'Imana. Wese ubwo niba bumva bahanuriye umuntu ngo umwana si uwe kandi atabada na ADN bapimye, urumva badakoze amahano. Wasanga urimo gukora ikimotari, hari n'undi uri gukora ikindi kimotari mu rugo. Ibyo byemye bisanzwe n'inyamisa ya mbere. Ntawe rwose twaragiye twariyakiriye abagabo ni uguhinga abandi bahingura. Ibintu uyu mugabo akoze ibi biteye igisebo abagabo. Abagabo wapi, ntago biteye igisebo abagabo, niwe biteye igisebo. None se hari umuntu ugendera ku wundi? Reka reka, umuntu ufite imyumvire nawe afite ubwenge buciriritse. Umuntu akora ibintu ku giti cye, niyo mpamvu hari inzira ebyiri, hari umuriro hari nijoro. Bamwe bati kunywa inzoga ni icyaha, ari ukugira ngo ufate umwanzuro wo gushaka kwiyambura ubuzima no kwica umwana w'ukwezi kumwe n'umugore, no kuba wahitamo kwibera umupagane ariko ukaba umugore w'abahungu. Ubu ni icyaha, ikiruta ibindi ari ikihe? Ubundi kwitwa umugabo bisobanuye kwihangana. Niba uri umugabo utihanganiye ibyo uhura nabyo mu buzima bwa buri munsi, yewe waratsinzwe byararangiye rwose. Nta kindi nakwijeje, kwitwa umugabo ni ukwihangana. Kera twajyaga twumva abantu bakuru ukajya kumva, ariko ushaka kuko ndabona nk'umwana wo kwa runaka. Ni icyo bisobanuye nyine.
abaturanyi babyarana abana basa ntabwo ubundi umwana avukiye mu rugo aba ari uwo mugabo umwana yavukiye muri urwo rugo aba ari uwo mugabo none rero ibintu byo kuvuga ngo buriya ngo umwana si uwawe gute se keretse wagiye gupimisha edeni ukamenya ko umwana atari uwawe ugapimisha amasani nibwo umenya ngo umwana si uwawe umwana ni uwanjye n'ubundi uyu mugabo yakoze ibintu by'ububwa ni ububwari kubera yuko ntabwo agomba gukora biriya bintu ashaka kugira ngo yiyambure ubuzima ndetse n'umwana n'umugore kandi urabona ko ibintu aho yihombeje ni byinshi cyane muri salo televiziyo ibiki za senti intebe byose byahiye n'ibindi ubwo rero ibintu yakoze ni iby'ububwa nta muntu w'umugabo agomba gukora kuriya ahubwo agomba kuba yanakurikiranwa n'inzego zibishinzwe bagakuri perezida yasanga icyaha kimuhama akabasha guhanwa akurikirana amategeko niba abapasiteri bo mu macance ntabwo aribo bapasiteri ubona baba bahamye ni nk'uko n'umuntu ashobora kubyuka mu gitondo afata bibiliya agashinga itorero agashinga idini akabona abayoboke ariko mu bigaragara niba abapasitoro bo mu macance iyo ngiyo birirwa bahanurira abantu twavuganye n'umugore wa Bowazi watabawe n'abaturage bwangu bakamucisha mu idirishya ry'ubwiherero bwo mu nzu adutangariza ko yari arimo guha umwana ibere agatungurwa n'uko ngo umugabo yamubwiye ko inzu ifashwe n'umuriro ngo umuhungu wo hano inyuma ngo yamubwiye ngo mvugana ngo n'uyu ngo babana uko umbwiye ngo mvugane n'uwo babana ni umuturanyi uwo musore uvugana n'umusore mu mugenzi we babana ndavuga ndetse ubu ngubu navuga n'umusore babana nta n'ukwezi ndamara mbyaye urabona mfite imbaraga zo kwirirwa mvugana n'abasore umugabo mama gaje amwateje ndabona yarakize icyamurakaje uwo mwihoreye ntuvugane nawe hashize akanya bavuze ngo none ngo bambwiye ko ngo uwo mwana ngo atari uwanjye nta mwana ariko kamubwire abantu bose bavuga ko umwana ari uwawe wakituje n'ubundi ko bizamenyekana noneho anje asohoka hanze numva urugi rwikubiseho njye nari mu cyumba ariko haciyeho akanya umugabo anje yamaze gutegura ibiryo ku meza nasohotse muri saro afite isorori noneho twe dukubitanira ku muryango w'icyumba ibiryo bisa nk'ibita byitarura isorori nyine ihita yizamura nanjye nisuye urahiye ati pole kandi dushaka umuti mpita numva urugi rwikubiseho mpita ngo ushiri we ngo uzi ko ngo inzu yacu ngo ihiye ntamwareka reka ni ibikabyo byanyuze ko arimo kumbeye ni ibikabyo igihe ko amanze nyenyereza umwana asinzire kuko mpita mbona umuriro uri ku rugi rw'icyumba mpita umwana harahiye ari kurwara no gufata indobo yo muri dushe ngo dusuke ku ntebe kuko inzu zari ziri gushya amazi atubanye make uyu wo gusanga mu nzu wumva umuntu umaze ukwezi atarabyara ntabwo aba aratora agatege umunsi nsanze umwuka nsanze mu nzu mpita ndwara no kuvuga ni wenda ngiye ubuzima mbure ariko akana ngacengeze muri giriyaje dore nkatabe hano hasi mbese nkajugunye hano hasi ndi gutabaza ati mwatabaye kizi duhiriyeho ubwo rero sinzi aho abagabo bavuye mbona bambaye ko ari akadirishya ko kuri dushe niho nyuze sinzi ngo ibiki nanjye nisanga hano hanze ni amakuru yaje gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa ka kagari ka Katabaro Mukasano Agnesi avuga ko ibi bimutunguye cyane kuko ngo mu miryango ibana mu makimbirane uyu muryango atawubonagamo nk'uko mubibona hano duhuye n'ikibazo cy'uko hari umuturage ugize ibyago inzu ye igashya nanjye mpamagawe n'abaturage bambwira ko inzu yahiye hanyuma nibwo twahamagaye polisi nayo irabasha kudutabara ariko kugeza kuri aka kanya ntabwo turamenya icyaba cyateye iyi nkongi y'umuriro mu by'ukuri nta raporo n'imwe nari nakahabwa yo kuvuga ko wenda baba bafitanye amakimbirane keretse niba byaba ari bya bindi abantu babanza guhishirana ariko njye nta raporo nari narigeze numva yuko baba bafite amakimbirane kuko no muri raporo mfite bo ntabarimo ubwo twakoraga iyi nkuru Bowazi wari wahiye mu maso bigaragara ko yangiritse cyane yari amaze kujyanwa n'imbangukiragutabara yaba we umugore we ndetse n'uru ruhinja kugira ngo bajye kwitabwaho n'abaganga
mu gihe abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha ribu bari bagikomeje gukora iperereza ku cyaba cyatumye uyu mugabo ashaka kwikenyeza rushore. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.